twiganirire na Migisha Magnifique wo muri Rwanda Capital na Konosa Capital Authority Capital Market Authority yego so mwaramutseho Migisha mwaramutseho Swaki sinda tsinda mutsinda twese ntabwo twavugambwe imyaka myinshi wowe uri umusangwa duhora hano Capital Market Authority so byivugira neza mu Kinyarwanda Capital Market Authority ni ikigo kigenzura isoko ry'imari n'imigabane ni ikigo cyashyizweho na Leta y'u Rwanda kugira ngo giteze imbere isoko ry'imari n'imigabane risoko rikenerwa cyane cyane nabikorera na Leta ndetse n'abantu ku giti cyabo no kuvuga rigira kamaro mu ngeri zose okay Capital Market Authority inshingano zayo inshingano zayo mbere na mbere no guteza imbere isoko ry'imari n'imigabane ni isoko rigenda rimenyekana hariho no gushyira amategeko no kwerekana uko isoko ryakomeza kuba navuga inkingi yo guteza imbere ubukungu bw'igihugu mu Rwanda muri rusange ikindi harimo inshingano nyinshi harimo n'inshingano zo kwita ku bashoramari cyangwa investor protection aho harimo abashoramari b'ingeri zose urumva ko buri muturage wese yisangamo izo ni inshingano z'ingenzi ariko nini zikubiye mu guteza imbere isoko kwerekana amahirwe y'isoko ryagira igihugu muri rusange kuko ubukungu bwose ntibwatera imbere budafite ishoramari budafite no kwizigama navuga ni inkingi z'ingenzi mu kurushaho guteza imbere ubukungu bw'igihugu abantu benshi bumva yo bavuze gushora imari akumva ari ugufata ibya mirenge akagurisha ibibanza akagurisha amazu ariko twavuze ko buri muntu wese ashobora kuba umufatanyabikorwa akaba umunyamuryango akisangamo byasaba byo kugira ngo umuntu utwumva atinyuka avuge ko nawe yakwisangamo atari ibintu by'abakire gusa urakoze Ramesh reka duhere kuri ba bantu bakeneye amafaranga kuko iyi ni risoko wowe Ramesh uzana amafaranga yawe ukayaguriza wa mushoramari cya kigo cyangwa company ikeneye amafaranga yo guteza imbere ibikorwa byayo ariko ku isonga hari wa muntu wikorera no kuvuga mu myaka yashize wasangaga umuntu wese ufite igikorwa cy'ubucuruzi akeneye amafaranga akagana banki kugira ngo abone ideni akumva ifaranga ryose rigomba guturuka muri banki ariko ubu ngubu niyo mahirwe isoko ryazanye kugira ngo cyacyo gikeneye amafaranga kiyakure mu bantu batandukanye ku giti cyabo ku buryo bakiguriza kikazabishyura cyangwa bakaba abanyamigabane nabwo ubu ngubu imyumvire imaze gutera imbere aho ushobora kubona nko mu Rwanda turi kugira ibigo icumi kuri iri soko harimo za banki harimo inganda zitandukanye muzi umuntu usanzwe nkanjye cyangwa dushobora kuba abanyiri icyo kigo no kushobora kugura banki yo kuri soko dufite amazu agera amabanki agera kuri atatu yangaha mu Rwanda ku buryo nawe wagenda ukaba umwe mu banyamigabane ayo mabanki nayo ayo mabanki harimo Bank of Kigali banki ya Kigali harimo na I&M bank ariko andi mabanki tuzana mu Rwanda ha KCB bank irahari ariko KCB bayita ko iri cross listed iri ku isoko rya Kenya yaje mu Rwanda ibyo bita secondary market bita cross listed nuko baje mu Rwanda ariko iri muri Kenya niho yanditswe mu buryo bw'ibanze muri ubwo buryo rero ni Equity yacu niragera yo na Equity nayo ndumva ntagire kuri isoko Equity bank ikindi kigenzi twabwira abadukurikiye nuko Equity iriho no kuvuga nayo iri muri Kenya ikaza no mu Rwanda iri crossed nayo no kuvuga dufite amakampani atanu y'abanyarwanda cyangwa ari hano mu Rwanda n'ibindi bigo bitanu byo hanze iyi ni isoko idaheza aho usanga ikigo niyo cyaba kiri ku yindi soko ryo hanze cyemerewe kuza mu Rwanda no kuvuga hari n'ikigo cyo muri South Africa cyitwa RH Bofero gikora ibijyanye no guteza imbere ibijyanye n'ubuvuzi no gufasha ibitaro nacyo cyaje ku isoko ry'u Rwanda mu kwezi kwa karindwi Museveni nashaka cyangwa Janvier
bereka abadukurikiye kuri YouTube no kuri television abari ku isoko nababonye Equity Sosengi bahinnye EQTY yes no kuvuga iyo ngiyo yanditswe ku isoko rya Kenya ariko yaje no mu Rwanda mu buryo bita ko buri cross listed kuza gusoko rya rindi ikindi gihugu Okay. Umuntu abimenya gute akavuga ati ibi bigo byageze ku isoko nshobora gushora mayange mukoresha ubuhe buryo umuntu abisobanukirwa ati. Ni ukuvuga icyo dukwaniye mpamvu habukorwa ubukangurambaga butandukanye nk'ubu ndabizi abantu benshi bakurikiye Radio TV 10 kino gitondo kugira ngo babe bamenya amahirwe ku iri soko. Ariko dukoresha uburyo bwose hari no kuganiza abantu amaso ku maso ubu dukoresha ikoranabuhanga kugira ngo tubagere bitewe na kino cyorezo cya COVID-19 no kuvuga ariko uko ngarambuga buhoraho niyo mpamvu tudasiba kugana Radio TV kugira ngo tubashe kuganiriza abakurikiye abantu batandukanye baba ari abantu bafite ibigo by'ubucuruzi baba ari abantu bafite amafaranga hari ikibazo ari abajije ramenshi ngo wa muntu ufite amikoro make se aganira isoko ngira ngo hari benshi amaze kubisobanukirwa kandi iyo tuvuye ahangaha benshi barahamagara bakaganira isoko bitanga icyizere yuko nta muntu ufite amafaranga y'u Rwanda 200 ashobora kumvira isoko ari iryo akaba yarigana hakaba rero hari ibicuruzwa bitatu by'ingenzi biri ku iri soko abantu batekerezaho hari imigabane y'ibigo by'ubucuruzi ku iri soko hari ibyo bigo twavuga bigera ku 10 Oswaki yari nerekanaga twahoze tubireba no kuri televiziyo ego no kuvuga ubwo no buryo bwa mbere wakwibaza ati simigabane ni iki migabane ibigo by'ubucuruzi bishyira igice kimwe cy'imigabane yabo hanze ku buryo tumenyereye yuko nkawo swaki cyangwa arameshi mushobora gushinga company y'ubucuruzi ariko mukagira igihe mugashaka yuko mwagura ibikorwa icyo gihe mufata imigabane ya kampani yanyu mukayerekura navuga rubanda cyangwa abantu batandukanye bakabaha amafaranga yabo icyo gihe mamugiye babagiye kwafata ibikorwa banyu icyo gihe mwungutse barunguka niyo muhombye nabo barahomba ibyo urumva ni guhomba umurajyana no kuvuga mugabana byose ara kugeza ubu ngubu nta kampani nimwe irahomba bitewe nuko barimo barunguka ibi ni ibigo bicunzwe neza no kuvuga usanga bicunzwe n'inzobere kandi batanga navuga report ku buryo buhoraho niyo mpamvu gomba bitaraba ariko nka Capital Market Authority tureberera inyungu za bose niyo mpamvu dutanga amakuru yose ashobora kugira ngo abe yafasha wa muntu ushaka gushora imari no kuzigama mesoko ry'imari n'imigabane hari n'ikindi gicuruzwa cya kabiri navuga product indi bita bond impapuro mpeshwa mwenda nayo imaze kumenyekana ni impapuro zishyirwa hanze abe na leta ubu leta y'u Rwanda buri gihembwe iganira isoko kugira ngo ibe yaguza mu banyarwanda cyangwa abandi basabyifuza icyo gihe mu kuva nk'imyaka itatu inishize usanga urwunguko rugeze kuri average cyangwa navugeranyije inyungu ni 12 n'igice ku ijana ku mwaka no kuvuga badukurikiye bamenyereye ahandi umuntu yabona inyungu batekereza aho naho na 12 n'igice ndumva abatari henshi cyane yes naho no kuvuga niyo mpamvu ikindi ahandi niyo wahabona henshi wenda hazamutse sinzi hari intuza ikigo cy'imari kimwe nzi ntari buvuga izina ryacyo bungukira abantu 10% ku mwaka ariko iyo nyungu irasora cyane bitandukanye rero na hano muri mu bicuruzwa cyangwa imari imigabane leta yasoneye imisoraho kugira ngo wishyure inyungu umusoro ku nyungu aho kugira ngo wishyure 15% ukishyura 5% gusa icumi kari gusonera mu iterambere fund ariko habe na kimwe kivaho urumva byose no kuntu leta y'u Rwanda ireba kure kugira ngo ibe yafasha abanyarwanda banatinyuka kuganira isoko urumva nimba ushobora kubabona inyungu yo hejuru ukanasora umusoro wo hasi ni ikerekana ukuntu leta y'u Rwanda irebera isoko kugira ngo n'umunyarwanda wese ufite amikoro make cyangwa abakiri kwiyubaka batinyukira isoko aha gatatu muvuga cyane no kuri Radio TV 10 ibigega by'ishoramari by'abishyize hamwe CIS urugero hari iterambere fund dufite hano mu Rwanda hari na Aguka fund yashyizweho na BK Capital aho hose ni ahantu wagana
kuri amikoro ufite kandi ukaba kwiteza imbere ikindi nuko umuntu uzigama isoko ry'imari n'imigabane amafaranga ashyiramo ashobora kuba yamufasha kuyatanga nk'ingwate collateral tumenyere yuko ugiye muri bank ukeneye inguzanyo ubereka igi ubereka inzu ukabereka ukabereka umurima cyangwa ikindi kintu bakwemera ariko nuko n'amategeko nawe yemera yuko amafaranga wizigamiye cyangwa ashobora muri iri soko ushobora kuyakoresha nk'ingwate yawe ibiro bitinyura cyane cyane urubyiruko rwa rutaragira mikoro ahambaye ngo rube rwagura ibi navuga imitungo itimukanwa bakaba batangiye kuzigama muri iri soko kandi uyu muco utangiye kuzamuka turi kubona abanyeshuri muri za kaminuza bafungura bakishyira batangira kuzigamira hamwe abo hari abahari benshi hari n'abatangira gukora ibikorwa bibyara inyungu nubwo duherukanga twabaganije kuri kwirushanwa rya Capital Market University Challenge aho naho nka Capital Market Authority abanyeshuri bahembwa imigabane urumva no kugira ngo batinyuke bumve yuko imigabane ntago ari abantu bamwe ahubwo buri wese ashobora kuba yayibyaza umusaruro ikamuteza imbere ikindi dukeneye kumvikana nuko uko amafaranga yazigama muri isoko igihe kirekire ko agenda yiyongera urugero nimba nshyize amafaranga muri isoko uyu munsi nkakora amatarashya n'umwaka ukayamaze imyaka itatu urumva inyungu yawe izi ku byanjye gatatu niyo mpamvu tugira abantu inama gushyira amafaranga badakeneye cyane urugero niba hari amafaranga winjiza fata niyo byaba ari kabiri ku ijana ujye uzigama buhoro buhoro bizagenda bikurangira ngo no myaka yashize abajyaga bazigama mu dusanduku bagashyiramo igiceri ujya gushidura ugasanga amafaranga yabaye menshi urumva kandi aho ngaho nta nyungu uba ubona noneho tekereza ahantu uzigama amafaranga yawe bakagenda baguhana n'inyungu ku buryo buhoraho urumva amafaranga akora mu buryo bwihuse nibyo bita compounding ku buryo uyashyiramo agenda akura uko igihe kigenda gishyira ukazasanga amafaranga yawe yabaye menshi ari abantu kuko abantu iyo bumvise ikintu kirimo ifaranga cyangwa se aho umuntu yashyira ifaranga rikabyara irindi arayabangura cyane kuko bavuga ati iyo ni hot deal umuntu ashobora kwibaza ati ese nshoye nk'amafaranga yanjye nshoye nshize imigabane yanjye runaka ahantu runaka ariko mbonye nkeneye kuyavana cyangwa se kuyigurisha bitewe n'inyungu nabonye byashoboka ko iyo migabane ye yayisubizwa ku cya giciro yashoyemo cyangwa hari akiyongera urakoze cyane Ramesh icyo ni ikibazo cyiza cyane ni ukuvuga amafaranga yashyizemo uyu munsi uguze wenda ku mugabane umwe kadutangira ku migabane umugabane umwe ku mafaranga 200 uguze imigabane mike guha n'ijana ayo mafaranga ushizemo hagiye gushira amezi 2, 3, 4, 5 cyangwa umwaka wa mugabane ku mafaranga 200 ushaka kumaza kwa 210 kubera ko abantu batekereza yuko umugabane uzamuka bitewe n'ukuntu kampani ikora harajya batekereza se umugabane umanurwa n'iki cyangwa uzamurwa n'iki ahangaha dukeneye kumva neza yuko nk'iyo ugiye ku isoko hacuruzwa katuvuge ibirayi hacuruzwa umuceri iyo abaguzi abaye benshi ibicuruzwa ari bikeya igiciro kirazamuka umugabane nawo ni nk'uko iyo abantu benshi baje kugwana niyo mpamvu dukora ubukangurambaga kugira ngo abantu benshi baganire isoko uko benshi baganire isoko igiciro cy'umugabane kirazamuka n'ikindi cy'ingenzi imikorere ya kampani ni ukuvuga dufite ibigo byinshi biri ku isoko ibigo byose bigera ku 10 iyo ikigo gikoze neza usanga imigabane yakizamaho bitewe n'uko amafaranga inyungu babona iriyongera aho warumbaje rero umuntu akeneye amafaranga nk'ibisanzwe turaza gutanga telefone bahamagaraho ushaka kugura cyangwa kugurisha ni ukuvuga twatanze urugero uguze ku mafaranga 200 ku mugabane umwe ukazagurisha uri ku mafaranga 250 icyo gihe urimo ufite 50% y'inyungu kuri buri mugabane waguze icyo gihe ayo mafaranga uca kumuhuza ukayabona ubundi bifata iminsi 3 niyo aba ari myinshi niyo myinshi kugira ngo ubonye amafaranga yawe uyagurishije urumva niyo mpamvu osoke yarafunguye urubuga rwa RC cyangwa isoko ry'imari n'imigabane buri munsi bitarenze saa saba z'amanywa bashyiraho igiciro cy'umugabane uko kiriwe cyifashe urumva Ramesh niba waraguze
umugane ku mafaranga 200 ukomeza gukurikirana amakuru ufite nabahuza bakubwira ushobora kugera ukabona inyungu yarazamutse ukagurisha ni cyerekana rero yuko ini soko ry'amakuru buri munsi berekana ku isoko riba ryifashe kugira ngo rifashe na wa muntu wese waguze imigabane gufata umwanzuro wo kugurisha cyangwa kugura indi migabane no kuvuga ni isoko buri munsi rifungura hagati ya saa 3 za mu gitondo na saa 6 za manywa icyo gihe ubasha kuba wagura imigabane cyangwa wagurisha ushobora gufata imigabane yawe maze kuyigurisha ukayishura ahandi ako kanya rugero mvuye hamwe bonye nyungu hazamutse ndagurishije ndivye hariya na harose ko ashobora nayo kuzamuka nkahita nshora birashoboka cyane aho guhaye n'ikindi ushobora no kuwaraguza impapuro mpeshwa mwenda cyangwa waguze imigabane ukagurisha hamwe ukajya ahandi haya n'ukundi abantu bagirwa inama ntaga amagi yose bashyira mu gatebo kamwe cyangwa amenekera rimwe yamenetse agenda agiye urumva ushaka gushyira make muri CIS musha mukora kuvuga ahangaha mugega byishoramari by'abishyize hamwe ukagura n'indi mike muri impapuro mpeshwa mwenda ukagura impapuro nkeya ukagura n'imigabane no kuvuga ibyo byose nabwo bifasha kugira ngo inyungu izaze ivano atanukaye kandi ibe nyinshi ikindi abantu bakeneye kumenya iri soko kurigana nk'abantu bahora bari mu mirimo itabemerera kureba ku ruhande cyangwa bamara amasaha menshi bayatekereje kandi inyungu yava amafaranga ushyize muri iri soko ufite abantu bayagucungira cyangwa abantu bayakureberera wowe icyo ukora uyashyiramo ushobora no kubabaza amakuru bigeze he n'iki ariko ntago biku raza udasinziriye utekereza aho ushora kuko ufite abantu bakugira inama aho washora imari yawe bifasha rero abantu bari mu mirimo itandukanye batagira umwanya wo kuba bareba ku ruhande kugira ngo ayo masaha yose bafite umuntu bare ubacungira imari abo ngabo rero ni baratwita bahuza isoko ry'imari n'imigabane bamaze kwamenyera cyane bakurikirana uko iri soko rikora bajya babona amafoto yabo bambaye amakoti y'umutuku abo nabo baba bashinzwe kureberera imari yawe banakugira inama wacuruza angaha wagura angaha ku buryo usanga byorohereza wa muntu uganyira isoko kuba yabona inyungu mu buryo bworoshye ukeneye ufite itungo rikakugoboka ushobora gushaka kujya kwaka nk'inguzanyo muri banki runaka ariko nkibuka ko hari n'imigabane yanjye mfite nashoye iyo ishobora kumfasha iki kugira ngo izo banki zinyorohereze kubona abantu urakoze cyane ni ukuvuga nabwo iyo uguze imigabane iba yanditswe mu buryo bw'ikoranabuhanga muri banki y'igihugu harimo konti yawe urumva amakuru abita muri bw'ikoranabuhanga iki gihe nk'ukuntu ingwate yandikwa niyo ufite inzu cyangwa ukagira ikibanza cyangwa umurima byandikwa biciye muri RDB icyo gihe nabwo ya ngwate yawe y'imigabane irandikishwa ku buryo bayigwatira icyo gihe bica muri gahunda busanzwe bikandikwa muri RDB ku buryo uzemererwa kugurisha ari uko gukora ku migabane yawe cyangwa amafaranga washoye ari uko wishyuye rya deni ryose ikambere ingwate nkagenda nka no kuvuga waraguze imigabane cyangwa ibicuruzwa byo kuri soko icyo gihe uca kuri abahuza akagufasha kugira ngo baguhe inyandiko ijya kwandikwa muri RDB kugira ngo ube wabasha kubona iyo nguzanyo kugira ngo banki yemere yuko koko ingwate yawe yanditswe mu ikoranabuhanga hano mu Rwanda Okay. So Migisha umuntu umwe cyangwa umwe n'igice. Bwira bakurikira Radio Dis impamvu buri wese akwiye kujya ku isoko ry'imari n'imigabane akagura imigabane. Akoze cyane Oswaki buri wese mu kicira arimo mu mikoro afite akeneye kugana isoko ry'imari n'imigabane biteye yuko n'ahantu ashobora kwizigama ku mikoro yose afite kandi amafaranga akagenda yunguka uko igihe kigenda kiza ikindi ku bantu bafite ibikorwa by'ubucuruzi aha ni ahantu bashaka kugana kugira ngo bahakure amafaranga y'igihe kirekire kandi ahendutse y'igihe kirekire gute ni ukuvuga iyo ufashe inguzanyo muri banki kenshi utangira kwishyura mbere y'umwaka ariko ahangaha abantu bagannye iri soko b'ibigo by'ubucuruzi batangira guha inyungu abashoramari cyangwa nyamigabane hashize umwaka urumva amafaranga ahendutse
kuko unishyura abanyamigabane bitewe n'inyungu wabonye urumva inyungu iza ari uko watangiye gukora ubucuruzi ukanishyura umwaka urangiye icyo ni ikintu cy'ingenzi cyatuma cyaba navuga umusingi wo guha umwanya abikorera ku giti cyabo ndetse na leta rwanatanze urugero kuza kwesa ko buri gihembwe kugira ngo abantu bose batinye kugana isoko bumve yuko ari isoko rya buri wese urakoze cyane Mugisha Magnifique go muri Capital Market Authority tuganirira ku byiza by'isoko ry'imari n'imigabane n'impamvu abafite amafaranga gereranya kuba bayabika wenda kuri compte courant ahantu yabikuza no kuba baza kugura imigabane ibyo no kuvuga naye nayivuze kare ayo mafaranga abona kuri konti zabo bashobora fataho na navuze bitewe n'ijanisha bashaka bagashyira aho bazabona inyungu ihoraho yego no kuvuga n'uwundi amabanki nayo nafata yuko rwa biri soko kuko n'amabanki nayo nange mu bigo biza gushora imari ku iri soko iyo hagiye hanze impapuro mpeshwa mwenda cyangwa ikindi gicuruzwa usanga nama banki ni ibigo nabyo no kuvuga yitwa institutional investors nk'ukuntu oswaki cyangwa remesh magani isoko na gusanga banki cyangwa ibigo byose bifite amafaranga na masosiyete y'ubwishingizi nayo usanga ni isoko no kuvuga ni isoko idahuza idaheza aho buri wese yarigana ariko ni ukuvuga konti ni ingenzi ariko umuntu afata amafaranga make ashyire hariya abona inyungu mu buryo buhoraho urakoze cyane abadukurikiye kuri YouTube abadukurikiye kuri televiziyo Mugisha ashobora kudusobanurira uko iri soko ry'imari n'imigabane ryubatse chata yaryo okay hejuru bose ninde urakoze cyane ku isonga hari ministeri y'imari n'igenamigambi Minecofin niyo ireberera acya ku rwego rwo gushyiraho imirongo migari cyangwa politike z'imari mu Rwanda n'ubukungu muri rusange akaba ari bo bagenzura isoko rebera hano ego akaba ari bo bareberera ibibera muri mu Rwanda hose kubijyanye rebera hano Mugisha kugira ngo mikoro utayitakaza urakoze cyane ahasi rero hakaba hari Capital Market Authority kiko kigenzura y'imari n'imigabane hakaba hari hasi hakaba hari abahuza bo ku iri soko ku rundi ruhande kuko isoko yiteye nabwo muri urugo rw'imari hari banki y'igihugu ni Benin nayo igenzura amabanki ikagenzura ibigo by'ubwishingizi ndetse n'ibigo by'imari iciriritse nka za sako uko ni ku rwego ruteye hakaba ari imikorere itanga umusaruro bitewe n'uko usanga ubugenzuzi bufatika ku buryo nta na kimwe gishobora kuba ku iri soko ntikimenyekane ku buryo amategeko ashyirwaho yose akurikizwa muri rusange za sako zizamo zite sako ziri ku rundi ruhande urumva hari munsi ya Minecofin hariho ibice bibiri hari Capital Market Authority nicyo yigenzuye isoko y'imari n'imigabane ku rundi ruhande Bener ni igenzizo za sako nuko babekana ukuntu iby'imari bigenda mu Rwanda urakoze cyane Mugisha Magnifique badukurikiye muramubaza ibibazo mu kanya turacyari kumwe na Mugisha Magnifique wo mu Rwanda ndayisha se wo muri Capital Market Authority iki runo rwego rushinzwe kugenzura ko ibigo by'imari bikora neza nira soko ry'imari ry'imigabane rikora neza yego ibigo by'imari yatweretse ko PNL ari ibishinzwe cyane ariko nezekereza ko kandi munakorana n'abagani isoko usanga amafaranga ashyirwa muri za banki cy'ibigo by'imari bitandukanye ndetse n'inyungu umuntu abonye zica kuri konti yo mu shoramari ni ukuvuga bafite konti muri banki z'ubucuruzi cyangwa ibindi bigo by'imari iciriritse kugira ngo amafaranga amugereho yego okay reka twakire telefone abandi mukeneye kubaza ibibazo mubaze kutagira amafaranga ku mpapuro nkanjye njyewe ahantu nkunda gushyira cyane ni mu mpapuro mpesha mwenda yego za zindi BNL igishyira ku isoko hari abarimo inyungu nini cyane kabisa izishyira hanze ihagarariye leta y'u Rwanda ubwo ni leta y'u Rwanda iba yashyize ngo twebwe abaturage tugurize leta kandi amafaranga uguriza leta usanga akora ibikorwa remezo
imihanda ikozwe ibindi bikozwe Kigali Convention Center kuba kwa Kigali Arena kaya na nyuma ukabona yanyu ku mafaranga batanze urumva ni nyungu ku buryo bubiri ni double interest wunguka habiri reka tubakire ku murongo wa telefone mugire namwe icyo musobanuza umurongo urafunguye double benefits hello radio tv 10 mwaramutse mwaramutse neza ndi mu kare ka rubavu yes munywanyi umeze neza umva mbara ndumva ko kutabona sivyo Ese abantu bose migisha nk'umuntu wari wavu umuntu wanyagatari umuntu warusize umuntu wakire he iri soko kuri muri kure no kuvuga tu riremera he isoko riremera no mujyi wa Kigali mu mutorwa wa KCT ariko kudufite aba mu diaspora agura mu Rwanda no kuvuga bavuga n'umuhuza akabafasha gufungura ya konti ya CSDB muri banki y'igihugu ndetse n'amafaranga bakabacira ku mabanki ntago bisaba kuba bahura imbona nk'ubone hari uburyo yohereza amafoto yakoreza indangamuntu ye bakamufungura atarenza ko urugendo nako bigenda aba muri diaspora bahanze y'u Rwanda bashora mu isoko bakorana umunsi ku munsi n'abahuza uyu mugenzi wacu w'irubavu ikibazo cy'ana nyumvise ashaka ko yavuze ko afite amafaranga 300 yibaza ariko ku musoro twaga gutanga telefone abana n'ubumuga bwo kutabona icyo gihe icyo tuzi neza nuko abahuza ni nyangamugayo ku buryo batamu kumuhuguza ntibishoboka icyo gihe yabahamagara kubijyanye n'amafaranga yabaguze biroroshye yuko batamuhuguza icyo gihe no kumuha abahuza kuko abahuza bahabwa license urumva bahabwa uburenganzira bwo gukora bafite ubunyangamugayo ubwo bunyangamugayo ubwangamugayo ego icyo gihe rero ndabyizana bakamufasha kugura kandi akazabona inyungu ye neza turaza kuba telefone bahamagara kugira ngo babasha gutangira kuganira isoko kuzigama no gushora imari uwasara avuga ati ese iryo soko ry'imari n'imigabane rirema ryari abantu babimenya bate kugira ngo bateganye amafaranga yabo hakiri kare kwa kunda babitsa avuga ati oh rekanya runde noneho dore isoko rigiye kurema aribaza umunsi cyangwa amasaha umunsi ni ryari ni ukuvuga rikora buri munsi reka abadukurikiye tuba tubahaye ya telefone kuko ahubwo twatinze kwiba ubu isoko riraremye ubu riratangiye turi saa 3 n'iminota 7 uburyaremye baka ego biratangiye bamaze iminota 7 riremye itangiye bahamagare 0788 0788 5 1 60 21 21 0788 0788 5 1 6 21 21 aha ni ahantu bahamagara isoko ikora buri munsi kuva gato ya saa 3 na kugira saa 6 z'amanywa ariko no kumugoroba bahamagaye nabwo babafasha ikindi rikora mu mujyi wa Kigali ko abandi bose bari hanze mu mujyi wa Kigali bahamagara kugira ngo babe bafashwa ubikoranabuhanga niryo rifasha mu kugira ngo inzego zose zikore neza kandi borohereze abantu kudakora ingendo babone serivisi bayibonera aho bari batarenze baza bakora ingendo batakazi kabo so twatangiye kwakira telefone dizere ko zihari 0788 31 79 18 hello radio tv 10 waramutse waramutse neza Suzana Migisha Magnifique ni umunyamakuru mugenzi wacu waducitse ajya gukorera ibifaranga muri ariko akora ngo nakubwiraga ko Migisha Magnifique ari umunyamakuru mugenzi wacu yarabyize yaranabikoze mu gihe .com ariko ubu yagiye gukorera amafaranga neza cyane yes uri Michel uni amafra minimum umuntu atangireho nangaye minimum yes okay aragusubiza nta kindi ufite ndubije cyane gari cyo cyo ahubwo nanone yes Louis Michel désormais umashaka gutangira uyu munsi Louis Michel arakoze cyane ngo gutangira uyu munsi birashoboka nubundi
kuzigama n'uyu munsi cyangwa gushora imari n'uyu munsi n'ubishyira ku munsi w'ejo uzabonye ibindi bitwara amafaranga yawe niyo mpamvu ari byiza gufata umwanzuro uyu munsi Remisha arakoze reka tumucire muri bya bicuruzwa tumubwira amafaranga yaheraho makya kugira ngo atangire kugana isoko ry'imari n'imigabane nkuko nayivuze bwa mbere dufite imigabane uheraho mike n'imigabane ijana ndabona Oswaki yafunguye amakampani yose ni ukuvuga wari igiciro cya IMR ni iki ni I&M Bank okay ni ukuvuga hano bandika closing bagashyira 45 bavuga iki ni ukuvuga niho isoko ryafungiye tuvuge ku munsi w'ejo ayo niyo amafaranga ku mugabane w'amagoraga amafaranga yo ngayo okay previous uri kubona nuko na mbere yaho ariko waguraga umugabane waguraga 45 ubwo Rwimisha yashaka kugura nko muri Indem Bank nko kuri kutweka Oswaki yafatije na kwa 45 aya niya minimum investment yani yakeneye guheraho kugira ngo atangire abe umwe mu banyamigabane bi bank imigabane mike ashobora kugura ni ingahe ijana okay ubwo ni ijana akuba n'agaciro k'umugabane umwe kuri uwo munsi ni 2500 ubona amafaranga makeya yes none tuganiye kuri bond Oswaki warayivuzeho bond impapuro mpeshwa mwenda uwo mpapuro mpeshwa mwenda ku isoko impapuro mpeshwa mwenda za leta y'u Rwanda amafaranga uheraho y'u Rwanda make na amafaranga y'u Rwanda 1000 aho kandi amenye yuko buri gihembwe ku isoko haza bond nshyashya ushobora kuba waracikanwa ariko ushobora no kugura ku isoko rya kabiri hano handitse yield TM ni iki ni inyungu uziko hari inyungu ya 13% cyane ndarenga bakajyagaye ko no gukora amafaranga no gukora amafaranga rwose utavunitse tavuye kuri hello radio TV 10 Loten. Ego. Amesho takimu maramutene. Maramutene za mutara mwiru bavu. Ewa na naramutene ya moro ima. Nisuhuze no mutume gwa. Ego rakumva. Ese mujukuri nga tunguru bjiru kukotu shatu gwa gwa no kuhu watu kwa wani gisho. Choku watu kwa tangira business. Ese nga anche nda mutune nje kwa wiru mushinga baka. Ungo mga kuba angudeza mafaranga bjagiranyo maya mafaranga nga za kuya homba. Ese ndangwa sinabahaye bakurikirana ne ba mbese bayahara cyangwa byagira bite none urabona bo ni isoko ry'imari n'imigabane nta byo kugurizo birimo ndatekereza aragusubiza ugabaza n'ikindi hari ikindi nabaza ndamutse nje muri ryose kujya imigabane ngashiramo amafaranga yanjye byagira nyuma we ngaza kuba nabura ubuzima amafaranga nje kirimo ese hari uburyo bashaka k'umuryango wanjye cyangwa se uburyo bavuga ati twishimere aduha ibintu bakaba babisubiza nk'umuryango ni urugero nta kibazo cyane icya kabiri abajije aramutse atagihara amafaranga yafatwa nande iyo ugiye gufungura ya form iyo ugiye gufungura ya konti ya CSD biri muri banki y'igihugu banakubaza the next of kin cyangwa utagihari wasimburwa nande umuzungura icyo gihe niyo mpamvu bakeneye kubwira amakuru w'umuryango akababwira doye na show imari aha naha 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 kugira ngo igihe n'igihe bazeye bamenya uko babaza wa mutungo wa uwo mugenzi wacu ikibazo cya mbere yari yabajije nacyo ni ikibazo cyiza cyane ni ukuvuga capital market nk'isoko ni platform cyangwa ahantu ntago ari ikigo kikuguza amafaranga cyangwa amafaranga ava mu bantu ku giti cyabo cyangwa ibigo icyo gikorwa nuko nk'umuntu ufite business kindi business za kwiri soko ntago ari business itangiye ikeneye kuba byibura imaze imyaka itatu kuko hari igitabo cyakira amakuru yose bita prospectus ni igitabo kiba cyerekana esi company ikora iki icunzwe gute ikura inyungu hehe ifite abakozi bahe cyerekana aya makuru y'ingenzi ku buryo wa mushoramari nagisoma kiza gutuma agira ubushake bwo kuguriza cyacyo gishaka amafaranga ntago ro ntekereza yuko bishoboka ngo kampani itangiye umunsi ibone aya makuru yose niyo mpamvu bisaba kuba byibura kampani imaze imyaka itatu kandi urumva bayerekana n'inyungu ibona ntago uzana kampani itaratangira gukorera inyungu uzana kampani ikora ku buryo ko ntago ntekereza ko
oswaki cyangwa aramenshi mushobora gufata amafaranga ngo mayashore muri company mutazi mikorere yawe ni brand no kubanza gushaka makuru hari umuntu wate kuri Twitter mukayandika company ikwiri soko ngo igende itanga inyungu no kuvuga ni brand izwi yerekana yuko kugira ngo ikigo cyemerwe no cyo kimaze imyaka bya buri 3 gikora mu nyungu kugira ngo abashoramari giti cyabo cyangwa ego ikomeza bansoza abashoramari giti cyabo cyangwa ibigo byizere cyakigo bikigurize amafaranga. Okay, tujye hano kuri izi za bonds market ubwo ni isoko noneho ryino za ry'impapuro heshwa mwenda hano ari ha 28 sinza akantu kagiye kuza hano rana gaki ningafunga ntibijyana. Okay, urabona ari ryajeho ku itariki izaje ku isoko ku itariki 9 kwa 8 2021 zigomba kuzaba zisoje zihiye zeze ku itariki 11 kwa 6 muri 31 ubwo ni imyaka 10 inyungu ni 13 n'ibice 75 ku mwaka hano ubwo naracikanywe sinaziguze nshaka ko nange zibizanje kugira ngo izi nyungu zizabizanje nzabigenzane no kuvuga aya mabondi yose uri kubona yanditseho ngaho yose yamaze kuva ku isoko rya mbere no kuvuga BNL yashyira ku isoko rya mbere bifata iminsi 3 icyo gihe ni abahanga bo kurya bararwaziranguye barazigwa n'ubone yaho mvugiye wana report yerekana yuko baziguze kuri 200% nabana zishakaga no kuba babaye benshi cyane amafaranga nimba ndyamya miliyari zingahe reka turebe miliyari banza zita hano ntago mpita zibona no kuvuga nimba hakeneye miliyari 5 usanga batanze nk'icumi no kuvuga appetite cyangwa hari bwa bushake bwagurize impapuro mpeshwa mwene ariko izo zose ubona zanditseho ngaho ugiye ku isoko rya kabiri wazigura no kuvuga telefone na babwiye ndonya nsubiremo abacikanwe urumva nti harasha no mwaka i bond igiye hanze izi zingizi na no kwezi kuko ndabona zihari kuva ku itariki mu kwa 8 9 z'ukwa 8 urumva ni vuba cyane yagana rero isoko rya kabiri secondary market akaba yazigura niyo mpamvu cyanze se nta uzigurisha bose bazikomeye no kuvuga niyo mpamvu wa muhuza icyo gihe niyo mugiye wana Oswaki ni isoko kugwa no kugurisha buri munsi berekana bond zaguzwe ariko uwo muntu ndi bumwungure birumvikana usanga hari amafaranga yiyongeraho mazagaruriza henge ni ukuvuga nawe cyagiye gisigaye urumva ntibiramana name n'ukwezi n'igice icyo gihe nawe uzabibona ya 13 n'ibice bingahe buri mwaka nje nzimaranye 30 wari waziguze mbere wazimaranye ukwezi ubwo ninjye wawe ugiye uguye hashashe ariko aba basaza batunze bya miliyari mu ngo zabo mujye mubageraho ngo mubashishikarize ntiwapfa no kumumenya ko ayitunze icyo dukora ni ubukangurambaga bunyuze mu dukoresha inzira zose ariko nabwo duteganya kuba twasanga abantu ku giti cyabo cyane cyane nk'abikorera tukabasanga hamwe yaba ari abakorerwa bitandukanye icyo gihe biroroshye kuba babaha amakuru ukabereka ibyiza by'isoko ariko twajyaga mbere ya bino bihe bya covid twajya dukora roadshows mu turere dutandukanye tugahurira nabo ku turere tubereka amahirwe iri soko ritanga ku buryo baritinyuka bakumva yuko ari ahantu hari inyungu irambye kandi yizewe. Okay, urakoze cyane. Ndabona abatubajije ari benshi harimo na Eric bagira ubusa we akunda kubika amafaranga mu bibanza ariko arambaza ati imigabane ijana ibihagaze angahe wari wafunguye ya kanza nyigarukeho imigabane ijana yagura mu kigo runaka ubwo biterwa n'amahitamo reka turebe ahantu hahenze ahantu umugabane uhenze ni muri Equity no ni muri NMG igiyo 200 NMG iyi ni Nation Media Group iri abafite Daily Nation bari bafite na radio yitwa KFM hano so bo umugabane ni 1,200,000 y'amanyarwanda ubwo ntabwo uri imigabane ijana arakuba ijana birabe 12,000 sibyo 12 ijana na makumyabiri wabyumvise bagire ijana na makumyabiri gura imigabane muri noza muri Nation Media Group ariko no muri Equity wagurayo ho umugabane ni 440 imigabane mike ugura ni ijana ushobora kugura ijana na 50 cyangwa ntibibaho oya ni ijana 200,300 multiple de cent Wilson yabazaga ati
iria informasiyo yuko imigabane ihagaze ku isoko cyangwa se ahari sure deal kuko ngo bakunda kubikora ngo babibona bate binyuze ku ikoranabuhanga baraguhamagara SMS byena bite amakuru kuyabona abantu bose baba baraguze imigabane batanga email address urutonde ubona buri munsi barumwoherereza kuri email ariko aba batari badafite email icyo gihe bakurikirana amakuru ya televiziyo Rwanda buri joro bicabekana gaciro ku mugabane w'umakuru hariya hasi scrolling uwo nguwo wabutabizi ashobora guhamagara umuhuza kuko n'umuntu wakorana umunsi ku munsi akamubwira aho imigabane igeze urumva ikoranabuhanga ryigeze kure niyo mpamvu baca no kuri zino mvuga za Capital Market Authority na Rwanda Stock Exchange bakaba babona aya makuru umunsi ku munsi. Okay. Reka twakira undi muntu ku murongo wa telefone yuko aramutse. Aramutse neza. Witwa ndura hagana he? Nitwa Alexi ndi Nyarugenge mu murenge wa Gitega. Yego Alexi. Turabashimiye ku kiganiro muri kugerana n'uwo mutumirwa. Yes, yes. Ni ibintu byiza cyane kujya ku isoko ry'imari n'imigabane. Ariko njyewe ashize igihe nararigiyeho naguze imigabane muri Crystal Telecom. Yes, Crystal Telecom. Ubu yabaye MTN One. Iyo n'ubundi yari ya Crystal Ventures ndatekereza muri Intuzi. Crystal Telecom ya 20 kwijana imigabane. Yari ifitemo 20 kwijana muri MTN. Yego. Ubu ngubu naguze imigabane ashize nk'umwaka ariko naje kujya kwishyira ku isoko gusa ashize nk'amezi nk'atatu waba uzigura utaragura zubera muhondo zirimo kwitwara nabi nawe gitangiye kwitwara nabi nyishyira ku isoko ariko ubu hashize nk'amezi nk'atatu nyishyize ku isoko kandi umubroka wanjye dukorana ambwira ko itaragurwa ariko niyo mpamagaye kenshi atwandikire telefone turamuvugisha tumufashe kubikurikirana. Ikindi urumvise ngo uwandikire Capital Market Authority nimero za telefone baze kugufasha kubikurikirana. Ikindi yes ari byo mwabaze muvugaho ngo uburyo umukiriya ashobora kubona amakuru kuri email y'ukuntu isoko ry'imari ryiriwe ku uwo munsi cyangwa se mu minsi ingahe. Iyo email mbere najyaga nyibona gusa ubu ngubu nyibona nka rimwe mu byumweru bibiri. Ubwo sinzi umuburoka wanjye uko yaba yarabigenje nkazambariza. Uraza nyine nutanga nimero zawe muri na email. Ano bano n'abagenzuzi bagenzura uyu turi kumwe mwigisha magnifique niwo mu rwego rugenzura imikorere yari rasoko ry'imari n'imigabane kandi Capital Market Authority nabereyeho kurinda abashoramari investor protection atwandikire yaba IDM kuri Twitter cyangwa kuri Facebook hose yadusangaho turayimufata imukurikiranire. Urakoze cyane. Okay. So hanyuma mwigisha ikindi kibazo cy'amatsiko urabona ko ya migabane yo muri MTN iri abashyize ku isoko umugabane umwe ugura 218. So uramutse uguze ariko ntuzayigurishe ugunguka iki? Ni ukuvuga nkuka mu buryo navuga bubiri iyo mwakurangiye batanga icyo twita dividend cyangwa urwunguko iyo MTN yungutse inyungu. Aya makampani yose yabonye inyungu akora inama isoza umwaka bita annual general meeting abumvikana ese buri mugabane turatanga inyungu yangahe. Hari yavaga kangahe ku ijana ariko urumva ya amafaranga kampani yakoreye umuntu arayunguka. Ikindi uwo mugabane uri kubona muri 200 nangahe na 18 ashoka 150 nyuma y'umwaka. Urumva yose yongereyeho nayo ni inyungu yazaho n'icyo se yabagurishije. Urumva ni inyungu mu buryo bubiri, inyungu muri rwa ngunguko ugiyumva ama banki miliyari bakorera bajya batabungutse cyangwa Bralirwa. Bralirwa zo ndi ngusa 64% ku ijana ayo mafaranga rero nabwo bayagabanya abashoramari. Urumva ushobora kutagurisha ukajya ubona dividend. Icyo gihe iyo dividend ushobora kuvuga ati ndayikoresha ibindi cyangwa ndongera nyishore. Niwo byifatira uwo mwanzuro. Ariko mwigisha umuntu ku giti cye ashobora kugira nka kimwe cya kangahe cy'imigabane yose y'ikigo? Dufata urugero Bralirwa, ubu harimo umuntu ku giti cye ufitemo nibura 5% ku ijana.
hari amakuru umuntu yaba atabona mu buryo bwihuse ariko urumva ni ntago navuga yuko byakwanga uzamenshakira uzambwira ubutaka na mikoro yawe ariko kenshi ni isoko risaranganya nkabaye twa twavuze kubijyanye na bond nta nkibigo iyo biguze bond icyo gihe ikigo ashaka kuba hari nka miliyari 5 leta y'u Rwanda ishaka cyapiciye muri bond yes icyo gihe ashaka kuza nka company cyangwa ikigo kikaba cyagura amafaranga yose yes ariko icyo gihe ntago byemewe amafaranga arasaranganywa leta yari ibya leta ibishaka ko abaturage bibageraho ari byinshi ariko ibi by'ibigo byo ibyibigo byo nabwo birumvikana kuko naho hagiye haba oversubscription aho usanga imigabane yaguzwe iruta ikenewe icyo gihe nabwo ndumva bikoreshwa hose ariko igihe cyose umuntu uhabwa agaciro naho mu giti iki ni ukuvuga niwo muntu uhabwa inyungu cyangwa na ya make uyahabwa asanga ikigo cyo bashaka no kukigenera kigafatama kikagura bike ujyanye nayo bashakaga no kuvuga ni isoko aho bitwita retail investors atano giti cyabashora imari ni usanga bahabwa iya mbere okay noneho ikibazo kikoreba mugisha magnifique wizi itangaza makuru ariko ibintu by'imibare ndumva byarakwinjiye mu bwonko ibanga ry'abayiri ahantu kuvuga nuku no gukora ibintu kunze ngira ngo swa ibintu bya specialization tuzi abanyamakuru benshi bakora report ku by'ubukungu science technology urabizi no kuvuga ikintu gikunze ukinjiramo kandi ubona amasantura ibi bintu byumva arabyumva cyane nawe abantu ba hafi risoko ane kigana akore izinyo ry'ubukungu buri wa kabiri no kuwa kane harimo segment cyangwa page bakubyira isoko ry'imari n'imigabane buri munsi arabisesengura neza kandi bifasha abantu batandukanye kubyumva gusa igisigaye no kugira ngo iyi segment ya business itere imbere mu bitangazamakuru bitandukanye ngira ngo urabizi neza yuko nakurikiraga hari abakora amakuru y'imikino usanga bavuga yuko hari imikino usanga itazwi bitewe nuko football yarayimize ntago riha umwanya ukomeye no kuvuga namwe abakora mu itangazamakuru nimushyiraho umwanya wa business cyangwa amakuru y'ubucuruzi cyangwa n'ishoramari ku buryo buhoraho muzamurushaho gufasha abanyarwanda kubona amahirwe bakura yabo ni mu bukungu bwose cyane cyane mu gushora imari no kuzigama. Okay. Arakoze cyane mwigisha magnifique reka dusome ibitekerezo cyangwa se ibibazo mwabajije ku mbuga nkoranyambaga. Iki ni ikiganiro zinduka ry'umunsi twabanye na Capital Market Authority. Yes, yitwa Nelion atumwaramutse iryo soko ni sawa muri muhondo abaguze imyaka inishize byikubye hafi kabiri n'ibice bitanu turaryoshye. Urumva ko abaguze muri MTN ngo byikubye kabiri n'ibice bitanu ngo bararyoshye. Ariko ndi ukashaho bazana bakira ku isoko leta ishyira ku isoko imigabane yari ifite muri Bralirwa noneho abantu bararangara ndibuka Kim Kizito niwe wari ubishyushyemo kuri ya radiyo twabagaho niba we yarahise ashyiramo ntabwo mbizi ariko nzi umusaza waguzemo mikeya ya miliyoni 20 nyuma y'umwaka bamukubise 100 na kabisa so areka turebe abandi babajije ndabona bagiye bakora noza nyinshi tweets nyinshi bityo bitekerezo biranyanyagiye kimwe yego hano nse ni kimwe turebe ahandi hari n'uwagarutse ku bijyanye n'uko ngo amakuru uburyo atangwamo ngo asigaye akerererwa ngo muzarebe niba abakozi bakorera mu rugo ngo ntazi impamvu ngo amakuru asigaye akererwa basigaye bayabona gake cyane njenge mbibona yuko niye jaje saa saba zigera yaje agera neza ahubwo arebe nimba imeri zitaziza kuko nyarigiye bisaba kuba afite telefone ugasanga gusinkonayizi ngayifata umwanya ariko mbona biza ku gihe wabajije ngo kuva mwatangira ngo ibigo bimaze guhombya aba baguzemo imigabane ngo ni nka bingahe no kuva kugira ubu nta birabahombya niyo mpamvu byose bikiri ku isoko kandi byitabirwa kugira ubu ngubu ni ibigo bicunzwe neza kandi bikurikiranwa abashoramari n'ubutarabonye dividende cyangwa ukorwe afite uburyo ayibazamo bakabaye mukurikiranira hari ibijya biba ugasanga umuntu aguze
imigabane ahinduye telefone cyangwa email ye nta gikora ugasaba kumugiraho biragoranye uko barakwandikira akubwira ngo inufate sheke yawe y'urwunguko rwawe hari giye bakubura rero bijya biba ku bantu bahinduye telefone zabo nimero zabo za telefone bakongera guhamagara bahuza bagashyiramo telefone bakoresha cyangwa email tuva nk'imyaka 10 ishize harabahinduye telefone harabatakaje email n'ibindi n'ibindi kandi no hantu hambere bagusanga kugira ngo bakubwire yuko amafaranga yawe yaje gisigaye rero niba hari telefone zindi abasigaranye ibibazo by'amatsiko mwamuhamagara mukamubaza dusubize n'uyu avuga ati ese biremewe kuba wafata amafaranga yose ukayacira ku bigo byose wabonye kuri chat hose ukanyanyagiza bitewe n'amikoro y'abakozi ikintu kiza twari twabigarutseho kudafata magi yose akashyira mu gatebo kamwe icyo gihe inyungu urumva yazaza nabwo imeze neza amagi yawe yose kugera ku train imwe ubukozi barunyereye zose birahomboka ari abaje ati ese kwa kundi mu ngo baguriza leta leta iyagaruriza mugi iramutse ihombye yarayashoye mu mushinga runaka ngo byagenda bite kugera ubu ngubu ngira ngo abatanga ubuhamya barahaye niyo mpamvu na bond yitabirwa cyane kugera ubu ngubu baguhana amatariki kora wabonye byanditse ubwa amatariki uzajya ubona urwunguko kandi leta ikungukira kabiri mu mwaka nyuma y'amezi atandatu inyungu zawe baguhe basishyira leta ni risk investment no kuvuga risk risk free nta gihomba na kimushaka leta ni gihomba ntibibaho nabwo leta igihomba ujya wumva byo bita ngo failed state ngo leta yageze igihe none hinanirwa burundu urugero bajye batanga ni Somalia ariko buri ibintu bya leta byose byanditse ahantu iyo bya bibazo byari bikomeye igihugu cyamaze kimaze kubivamo ba bantu yari ibereyemo ibya birabiba busa hari uwabuze bona urugero najya gutanga ni rubi rutababaza abantu ariko leta ntabwo igihomba mu byumve kandi mu byiteho dukomeze twakira abantu kuri telefone niba hari umuntu usigaye turamwakira tugeze saa 3:33 turabura iminota 4 gusa dusoza ikiganiro tugura karere imboga soza ikiganiro yego neza cyane ndebe niba hari n'ubundi butumwa bwaje ushakashyiremo kamwe ka nziza Desire dore waramuryamishije nziza wa mugabo yari nshyashya agere gupfusha umugore nanirwa no gukina indirimbo ze mwiza wanjye ni wowe gusa reka twakire yo usanzagiye umurongo urafunguye uwohereje ubutumwa wundi yasabye ko iki kiganiro ngo nibura basi ngo cyaba nka kabiri cyangwa gatatu mu cyumweru kugira ngo kigomeze gishishikariza abantu ngo izi nkuru nziza zo kwizigama zo kugura imigabane zo gukira vuba icyo twamara amatsiko nuko muri kuno kwezi gusigaye kwa cyenda tuzaza muri zinduka izindi inshuro ebyiri ndumva zakura amakuru atandukanye kandi bikamufasha kuba yakomeza gufata umwanzuro wo kuzigama no gushora imari ngo hari uburyo umuntu yashiramo amafaranga ye ariko ayanyujije mu mitungo itimukanwa so watera inzu ukagenda ukayishyiraho bisaba kubanza kugurisha agashyiraho amafaranga ariko inzu ubwayo ishobora kuzaho inzu reka ngo urugero magnifique inzu nini cyane dufata urugero nka ziriya zo mu mujyi za chic za mix za whatever birashoboka cyane kuko ni ishoramari noneho kubera ko ryinjiza buri munsi bagashyira ku isoko naho ukaguramo imigabane bakazabungukira abanyamigabane ubanza yashakaga kuvuga ati ashobora gutera nk'inzu yo kubamo byo ntabwo byagurisha ngo ayigurishe ubwo bamuhe nka make ahubwo yagurisha inzu akaza akagura imigabane okay ndakeka ko nta muntu usigaye twemye ijambo cyangwa se tuniganye ijambo reka magnifique akore intuza synthese umuntu utatangiranye natwe iminota umwe n'igice muhe incamake ku buryo uyu munsi tubona abantu benshi bashasha baza kugura imigabane incamake nuko iri ni isoko rifungure buri umwe wese abajyaga bibaza ko ari isoko umuntu agana afiteho miliyoni nyinshi ibyo babitinyuke kuko ni isoko rifungure buri umwe wese bitewe n'amikoro yari afite ariyo yose.